Yesu ashimwe. Iri sengesho rirareba wowe wihebye, iri sengesho rirareba wowe wacitse intege, iri sengesho rirareba wowe ubona inzira zafunzwe, uba ubona n'inzira ari ndende cyane, wowe umaze kurarurira amajoro menshi, wowe amarira yawe azwi n'igitanda uraraho, wowe amarira yawe azwi n'amashuka uraramo, wowe amarira yawe yitekeye mu mutima wawe, wumva muri wowe harimo ikiniga kidashobora kuvamo, wowe wumva akababaro kawe nta muntu ufite wo kukabwira, wowe wumva nta muntu ufite wo kukumva, wowe wumva ubuzima bwawe nta kindi kintu ufite bushingiyeho uretse Kristo wenyine, uretse Kristo wenyine, ukaba wumva ari we wishingikirijeho, ukaba wumva ari we wizeye ushobora kuguhindurira amateka, ukaba wumva ari we wizeye ushobora kuguhindurira ubuzima. Fatanya nanjye dusenge. Dufite Imana yumva amasengesho. Mwene data, reka nguhumurize, humura, hari icyaguhumuriza, komera, hari ugufashe mu mugongo, hari umwami wababaye ushobora guhumuriza abababaye, hari umwami warenganye ushobora kurenganura abari kurengana. Yesu imibabaro yose yayinyuzemo kugira ngo uyu munsi nurira kumve. Humura, hari uwakumva, ntabwo uri wenyine. Humura, hari uwakumva, ntabwo uri wenyine. Humura, hari ugutegeye amatwi. Humura, hari uzi iyo nzara ufite. Humura, hari umuntu uri kumva ayo madeni ufite. Hari umukiza wawe uri kubyumva, ari kumva uburyo uremerewe. Uwo mutwara wikoreye ari kuwubona. Umwami wacu yarababaye cyane ku buryo nta mubabaro n'umwe adashobora kumva. Yararenganye cyane ku buryo nta mubabaro n'umwe adashobora kumva. Ntabwo ajya yirengagiza abamutabaza, ntabwo yirengagiza abamuririra. Nyemerera turirire Imana yacu, nyemerera tumusukeho amarira. Fatanya nanjye uvuge, wereke umubabaro wawe Yesu, wereke umubabaro wawe Imana, uyibwire ngo Mana ihoze amarira nanjye mpoza, uyibwire ngo Mana ihanagura amarira, mpanagura aya marira. Humura, arakumva. Data Kristo mwiza, wowe mucunguzi wanjye, wowe murengezi wanjye, wowe byiringiro byanjye, ni wowe nizeye wampindurira ubuzima, ni wowe nizeye wankiza aka karengane, ni wowe nizeye wantabara ukankura muri ubu bushomeri, ni wowe nizeye wantabara ukanyishyurira aya madeni yenda kunsatura umutwe. Ndatambuka hirya bakanyishyuza, ndakebuka hirya bakanyishyuza, telefone zirahamagara umunota ku munota. Ngiye ku biciro by'umugani kuri uyu musozi, ngiye kugusebya kandi ndi umugabo, ngiye kugusebya kandi nari umumama wiyubashye. Ntubyemere papa, ntubyemere Yesu, ntubyemere ko iki kigeragezo kindusha imbaraga. Uri Imana iri hejuru y'ibigeragezo byose, uri Imana ifite imbaraga iri hejuru y'ibigeragezo byose. Ndakuririye kugira ngo untabare, ndakuririye umpindurire amateka. Amarira ya hano uyumve, kuko wayumvise nanjye yanjye uri kuyumva. Ndabizi neza ko niyo twacecetse uba uri kutwumva. Uhora utegeye amatwi gutaka kwanjye, uhora utegeye amatwi kuniha kwanjye. Ubusabe bwanjye ndabuzi ko ubuha valeri, ni nayo mpamvu ngufitiye icyizere kumpinduriye ubuzima, ni nayo mpamvu ngufitiye icyizere kumpinduriye amateka. Uyu munsi wa none situwasiyo y'ubuzima bwanjye ihinduke, uyu munsi wa none sinzongere kubona ibindiza, ndakwinginze aya marira uyahanagure, ndakwinginze aka gahinda ko mu mutima ukamare, ndakwinginze uyu mubabaro ukure ku buzima bwanjye. Ntago naremewe kwisasura umubabaro nkiyorosa umubabaro, ntago naremewe guhorana agahinda, ntago naremewe guhorana intimba yo mu mutima. Oya papa, oya papa, oya papa, intimba zacu wazishyizeho, intimba zacu warazikoreye, imibabaro yacu niyo wacumitiwe. Yesu, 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 ntabara, nkura muri aka gahinda, nkura muri izi ngorane, nkura muri ubu buzima. Data, hindura amateka y'ubuzima bwanjye, ntabarira kuri uno musozi, ndenganurira muri ino karitsiye, ntabarira muri aka kazi, ibimiga byose ubinyize, ibinyasamiye ubinkureho, ibinesheje umutwe ubinkureho. Haleluya, uri Imana unyumva, ndagushimiye, ndagushimiye kuko uri Imana ihindura amateka. Nta kintu kijya kikunanira ngo ufitiye icyizere, nta na kimwe, nta na kimwe nkwishingikirijeho. Ni wowe wenyine ubu noneho nsigaranye, turi babiri, njye nawe turi babiri. Haleluya, ntawe uri hagati yanjye nawe. Aka kanya ndi kuvugana nawe, abarozi ntago bahari, ntubahe karibu mu buzima bwanjye mu izina rya Yesu. Ntiwemerere bakuvogerera espace, ndakwihaye njyewe wese n'ubuzima bwanjye n'imibereho yanjye. Ntiwemerere imbaraga z'umwijima zikuvogera papa, ntiwemerere imbaraga z'ikuzimu zikuvogera, ntiwongere kwemerera ibyandijije byongera kukuvogera. Ndakwihaye, ntiwemere kwemerera mu izina rya Kristo bimbabaza bikuvogera, kuko aho uri niho nanjye ntuye, kuko aho uri niho nanjye mfashe icyicaro, muri wowe mfashe icyemezo cyo kuhaba, kuko ni wowe wamara imibabaro n'agahinda. Urakoze kuguhanagura amarira, urakoze kuguhoza amarira, urakoze kuko n'ibitari ibi ngibi uzabikora, kandi ibyo wakoze bimpereza imbaraga n'icyizere z'uko uzakora n'ibi ngusabye. Ndabizi neza ko kurira kwararira umuntu, ariko mu gitondo impundu zikavuga. Ndabizi neza ko narara mbabaye, mfite ikibazo n'ikigerageza, ariko ejo nkabyukana amashimwe. Uri Imana ihindura ibintu no mu isegonda imwe bigahinduka. Mu munota umwe nshobora guhindukira nsanga wahinduye ubuzima bwanjye. Ni nayo mpamvu ngufitiye icyizere wowe wenyine. Ijambo ryawe rimwe gusa rirahagije kuri njyewe kugira ngo rimpindurire ubuzima. Igikorwa kimwe gusa kirahagije kugira ngo mpindurirwe ubuzima. Umuntu umwe mu buzima bwanjye arahagije kugira ngo ampindurire ubuzima. Yesu Kristo kimwe gusa kirahagije, kandi muri we harimo byinshi. Rekura kimwe cyampindurira amateka, rekura kimwe cyampindurira ubu buzima, rekura kimwe cyatuma ngushima ibihe byose, rekura kimwe cyatuma mpimbaza izina ryawe ibihe byose, rekura kimwe cyatuma umutima wanjye wuzura ibyishimo, rekura kimwe cyatuma numva nongere kugarurwa ibyizere, rekura kimwe papa. Haleluya, ndakwinginze kimwe gusa ukime, birakunda. Ndagushimiye, wabwe icyubahiro kubera kunyumvise. Ngaho komeza untwikirize mu mababa yawe, ukomeze umpishe kandi unyimane, umpagarareho kandi undengere, umvugire kandi umvuganire, ungerere hariya hose aho nashobora kugera uhagere, aho nashobora kuvugira uhamvugire, aho nashobora kugera uhangerere. Mu izina rya Kristo Yesu wa Nazareti, nakwishingikirijeho mbera akabando k'ubuzima none n'iteka ryose. Amen, amen.